mfite umukobwa washakaga iterambere cyane muri njye. Gusa naje guhura n'umuhungu w'umugome ku buryo bw'indengakamere. Ubu ndashaka guhana uwo muhungu. Gusa ikibazo bizababariramo benshi. Ndibaza mbireke, ariko nkumva ntabireka. Oya, ngomba kumuhana kugira ngo atazagira n'undi abikorera. Alo? Sindi bwirwe nkubaza aho wakuye namba yanjye. Ahubwo wakabaye wabimbwiye kare aho wayikuye. Blaise, harya n'umbwiye ko ariko witwa? Umva nkubwire. Kandi ubibwire n'abandi basore bose mujye muvuga. Ntabwo abakobwa bose dutetwa muri ubwo buryo. Ese mwibwira yuko mugomba kudufata nk'uko mwiboneye? Umva, kuri jye wayobye rwose. Ese waretse guta umwanya wawe koko? Umva, ndagusabye shakira ahandi rwose. Mbega umukobwa ushira isoni. Mana umukobwa ryari kuncanga kabisa. Byose niba byiteye ariko boye. Nsengiye nakoze iki? Mane, ni gute utereta umukobwa kuri phone mutamenyeranye? Warangiza kandi ubwa mbere kuri telefone wiguriye wanga kuvuga. Ku buryo yahita ambwira gutya? Iyo areka akabanza akanyumva nanjye nkisobanura. Ye narakubwiye, biriya wiri gukorera abakobwa. Sinjya mbikubwira nti hari igihe uzahura n'umukobwa akakwereka ko burya bose atari kimwe. Ubu ntutangiye kubibona? Yego ni mwiza pe. Anarute nabo nagiye mpura nabo. Ariko rero abakobwa bose ni bamwe. Ibyo rero njye ntabwo yabinkangisha. Ok. Ubwo bose ari kimwe, shyiramo agatege. Gusa njye ntakubeshye. Njye ntabwo njya mva ku izina. Ngiye gukoresha uko nshoboye kose. Wa mukobwa tugomba kubona. Amahirwe masa. Hello Blaise. Eh. Karabaye mukobwa mwiza w'uburanga udashirirura. Ho abasore bareba bagatinzira itaka. Hakurikiye umukobwa mwiza nkawe. Umva, vuga amagambo make nibyo byiza. Waba ufite akanya y'amasango ngo uhamerekeze ahantu nduhansange? Yes. Ahubwo bikore nk'uwikinira. Ok. Ndaje umweze message. Ok, sawa. Sinzu wabiteye, sinzu wabihisemo, gusigihe mugira babasa, ukabura aho wihisha, ukabura uwo witura,
ntabwo nawe ifuza kubabara. Urukundo rwo rugira ibyarwo rugera aho biryoshye ntubashe no gutekereza. Gusa ibifite amabara byose si ko ari indabo, hari ubwo biterwa no kutamenya ibidutegereje. Mama yigeze uzambwira ko iyo wihorera hari ababigenderamo, harimo n'abarengana. Gusa umutima n'uwanjye n'umwanzuro n'uwanjye. Ehe, urakoze cyane. Wakuze ndikize. Eh, ako kunywa se? Aho ya nta kibazo ndaba ngatumaho umukanya. Blaise. Nago njya menya guca ibintu ku ruhande. Ndashaka ko tuganira ku byo tumaze iminsi tuvugana kuri telefone. Niyo mpamvu nagutumije hano. Ya. Nta kibazo n'ubundi nta nicyo kinzanye. Ehemba gusa mbere yo kumbwira icyo ari cyo cyose, Daniella ugomba kumenya ko nagukunze kandi nankundiye. Urukundo ngukunda twanarukuza, sibyo? Niko bimeze. Ok Blaise, warakoze cyane kunkunda ariko nagira ngo mbwire ko bidashoboka. Ngo uhereye ku munsi wa mbere tuvugana, uburyo wagiye ubimbwiramo, uburyo wavugaga, simubeshye, nasanze utari type yanjye. Bo sinzi wenda ushobora kuba ari bivuze muri blague, ariko nabyo ni nimba biri serious. Ushobora kuba nakubwiye ko uri umukobwa mwiza ukumva ko urenze nabo nagiye mpura nabo, aho ngaho waba wibeshya. Waba wibeshya da. Kuko buriya uzajya umenya ko na mbere ya Sidi habanza bwana. Icyo uri kumbwira se icyo ni ibiki? Blaise, ndashaka kunyumva neza. Wayine iyo uza amakarita neza ntikangwa n'izo ngizo bita ko ari kumwe. Ok? Sinje wenda nawe siwe gusa maranga mutima yanjye aranyobora. Nanjye ndi umuntu ndababara igihe mu niyo ntandaro y'ikibi. Ibyo ukomeza wigira ibyawe.
nawe ndoro kwiriye urukundo rwanjye ni wowe mwiza wanjye. Ameza baruzuye ariko ntangwa ku mutima uretse wowe mwiza. Blaise, bigenze bite? Ubaye iki? Mani, ishyano ry'umukobwa riransuzuguye. Ariko buretse, nanjye ndaje mwereke ko Blaise ntavogera. Mani, ukuntu uvuye hano widunda uvuga ngo ibintu bigiye kugenda neza n'umugarutse wariye karuni, ibyo ni ibiki se? Ariko umuswa uza agasuzugura afite? Wagira ngo niwe mukobwa mwiza ubaho ku isi ya nyagasani. Akantu gatinyuka mbwire ngo ntabwo ni type ye, ngo ntabwo ndi size ze, ngo ntawe duhuri. Urumva ibyo bintu mani? Ariko rero kuri kuraryana. Ukuntu ngiye nkurikije ukuntu wamumbwiraga, ubona uriya mukobwa n'ubundi yarari yarameze nk'aba bakobwa bose wirirwamo. Gusa agasuzuguro namubonanye. Nanjye ndaje nkagabanye kuko ashobora kuba yakinnye n'ikarita atazi. Urateganya gukora iki se muvandi? Nanjye ngomba kumwandagaza nkamusuzuguza, urumva? Ku buryo ahantu hose azajya agenda yumve ijwi rya Blaise, izina Blaise, azajya ahita atera amasari. Banyinisha kuraje, ubwo natayatera niwe uzayatera. Reka nkwereke. Umva, ejo tubonane ngufitiye akazi. Umva nta bindi. Sekane, kuri ushaka kujya mu rugo nonaha? Ejo ndetse ko wavuyeyo? Nize kukina tangiye kuririmba indirimbo zo mu gitabo subizi kuma mudoga ari kunda kuzimira. Ako kanya buranshimisha mu buzima. None ibyo nibyo ushingira uvuga kuko umbuye mama mudogo? Ese si ibyo kubiseka? Ok, nta kibazo. Ndaza kugushakira amafaranga ujye kumureba. Yego. Wow, urakoze cyane. Ntabwo nakomeza kujya kureba mama mudogo. So nice. Ahubwo se wateganya kugenda ejo? Ehe. Nta kibazo rwose. Urakoze. Se watinze ko igihe cyose naguhamagariye wari urimo. Kama, bose, akazi nari mfite amamodoka menshi cyane yo koza. Ok. Umva rero mani, ubundi akazi kagomba gukora ni umunsi umwe, kandi ntugire ikibazo, nta ngaruka uzabigiramo. Uranyumva? Naho ku bijyanye na nk'amafaranga ibyo 50,000 nakabiguhaye n'ubu ngubu, ariko rero ndaba ngwaye avance, ubwo andi nzayaguha akazi karangiye. Ok. Naho ku bijyanye na hoteli yo nzaba nayishyuye, none no kubijyanye ibyo muzakonsoma n'ibyo muzakinera byose nabyo bizaba biri tayari. Okay? Okay, boss. Yende tayari. Boye panga umunsi w'akazi umubundi umbwira akazi tugashwanya gusa. Okay. Reka nkwizere gusa urara mu kukozi ko siriya ryo ryose umenye ko bizakugaruka. Kuko uriya mukobwa uri hariya ni umunyabwenge ku buryo agakosa kariko kose byadukoraho, nanjye byankoraho. Naho umenye ko akazi kari vuba. Akazi kari vuba, ibyo ukora byose sinzakubure, please. Bus, njye wingereye ikibazo. Ngiye ikibazo, ndahari wese pe. Akazi kangomba kugakora nk'uko ugashaka, sibyo?
ahubwo ndabona amasaha yagereka subira ukazi njye kurangiza imodoka z'abandi. Ariko se boss, ufite amafaranga uri mukobwa uramushaka iki? Ariko ibyo ngibyo ntabwo biri mu byatumye ngo uhamagara hano.